mana igihe nagendeye koko ubwo ko ibintu ndabivamo ariko paka mubone ariko nimba koko ivukaritsiye bandange nimba rizatuyemo sha umwana wanjye azabaho neza ariko mwana wa ubu buzima urabimva nagaruko nkwanga abagabo mbwa bihaye kuzaza babyara bagata abana sawa arabibona ariko nta mikino nye mfite ariko nta kundi nyine nabigenze kuse kanicara aha ngaha ndebe ko nagwa kabere naka kaje ukanguka mare wo kurira mwana wawe wo kurira rwose turi muri gahunda yo gushaka so akurere ibintu bihaye kambanze nguheje aka cyakwisha akoshere nzagukumbura n'ukuri mwana wawe ako nta kibazo da ubaho neza nta kibazo none se ubuda ari ureme inda umva aratungurwa cyogoye damu ni wowe murawe neza ariko mana we n'ukuri urankunda damu nagushakaga wanchakaga yesu mwami none se ubumbaye umugisha ndizanya gene wenda cyangwa ndihuru nago ubizi hoye nago wihuruje ahubwo urakaza neza none se waje no gukora mu nganzo se nawe itarano ryawe ryaramuritse nuko nyine ryaramuritse yego komaka eh ni ajya cyangwa ni umufashe oya no wanje no wanje na bene wanyu ahubwo eh yewe ndashaka unyereka ahantu cacana sigaya bambwe kari muri zikaritsi Chachi, CACANA, muracyakurura na se kuva kera muracyaripata na byavuyemo nibi. Ni umusaruro? Ndamushaka. Sha ntabwo ntabwo se najya ko. Babarira we nushaka umbwire ngo nibihumbi ijana ndabiguha. Ariko nshaka hano. Ntabwo ndi komisiyoneri, sindi mudugudu, sindi nyirisibo, sindi iki, eh? Nese ubu nago uramushaka birenze se ushaka indezo. Ahubwo wowe nukomeza kugira gutyo ndavuga ko ari uwawe. Ahubwo wamuka. Ko yari yarambwiye ko yayikuyemo. Ya yagufashije n'iki yigeze kubinganiriza. Nge se ndi ikigoryi nkabo. Nge nkora icyaha cyo gusambara nkora n'icyaha cyo kwica. Emaye amafaranga ndayari. Nge we nkuramo umwana wanjye. Ahubwo nahame hamwe amurere. Ndamuza mbabarira aho wabuze. Hoya ntumbwire ngo uramo mushyire. Namu mushyira. Gusibyo bibaho. Byabaye. Hoya wabo gakada. Nimba bitabaho byabaye. Byabaye. Ngo ngwiki amurere dore naye mva aho ngejeje ndananiwe nese ubabajije hamwe yabaga se wagiyeyo bandangiye katuye muri zikaritsi ngo yarimutse kandi yimutse ari kumunga nange yereka muhige ahubwo mfasha ndakwinginze umfashe nimba wifuza ko umwana wanjye yabaho neza gose mbabarira nibutse ukuntu mwari mumeranye na CACANA reka mpakugeze ndakwica urakoze oya reka mpakugeze uyu muziranenge abone kirengera urakoze cyokoze urakoze atazitwa amazina atabaho kandi afite se mana shimwe ariko mana urankunda nuko ntabwo wishyura rwose urakoze ariko oya nta kibazo mama umfashe kugira ngo umugabo yifate amereza amafaranga ngo nge nkureme inda ariko mu byukuri ariko nkureme inda ameza ate umuvumo afite abazimu bamutereka ndamuvuga nimba yarabyaye n'abandi rero nuyege mu barera na mikino ngiye mfite oya banza nabo rwose ahere uriya ni nayo narimbuye musiza ariko n'amanyanga agira usiza ariko nisanze mu rukundo Motari, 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 take me higher, motari, motari, ride me faster, motari, motari, we, come to Marebe, muzi w'ubushozi, tukufite imbaraga, ese mbwira kwihanurire, mbwira munyongere, baba ni wongere Gereka ngo ugezeyo rero ndabona
rwose ntakundi byagenda ariko atuye muri karitsiye nziza we oya yarakise yabaye umukire cyane rwose birashoboka nange berukana cyane dore naha ngaha rwose naha ngaha eh naho eh naha rwose urakoze aye none se ego ndabona n'umwana wanjye yase naho genda ukomange rero genda ukomange wende urebe ko yagukingure reka mbe wanda afite asiga afite nimbwa ziryana hari bano gukomanga mwigengesere banza yarakize cyane duherukana kera rwose eh eh yewe umwana barasateza neza ni nk'intovu n'ahantu yamwihaka ntakada yamwihaka nahe reba ni kiganza ari we musa komanga ureba ko yagukingurira data imba wenda tihengekanye mo zanyira maribori nta wame Mekada bichira akabaye twende se karoga niyo kakoga ko katakera aha yewe ga yewe ndabona kana sinziriye hari banza ari irizuba niki ko badakingora se barimo na yambwa yabo ndumva itamoka arabwire mu gikari I don't got to go to you. And I said, Quatruco, when you should see your hair, would you have a number in your mass? Hey, we are Nakona in the Kurja. Hey, what is the Kurja? No, the same, Mabukuri. Chakos the cigar you had, has that what I hear you, Momorem Yago Hiriacha. Motquichir Motakata, I want a yana since the yard is it. Of course, such a way in the hard energy. Mano kazi cyanye tagira nkabura konza kwibosanya niki eh oye umva se cyacha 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 nawe none se ku wigenda widusiga kwirene nari ngiye kwita ba telefone kwita neza telefone yawe witabira kuri telegram ariya ma telefone n'ubu iyi ngu se kwita kutayita bagawe ntabwo ari nimero wanditse kuri sim card yawe eh ngombo nabo zamaho Uza mahwemo wagize. Eh? Turaha nyine nse no tureba. Ani we na hose. Eh. Umva. None se no. Nyuma se. Uramihakana. Kumuga. Je nabuza aho mpera rwose. Nahise ngira ngo ni wowe. Nahise nge eh? Nahise ngira ngo nugu na amateka ya hahise hawo. Ko kireba n'ikinoza. Akigiye wakoreye ibyaha ubona Imana iza ubona Satani atazakwanga n'Imana ikakwanga. Mu byukuri. Ukabura huje. None se waje kubyara niba kabyagiza mu kubyara gusase kureba ahubwo yakoze mu nganzo ibumba ryaje akaba ari wowe musa uramwihakana none se ubwo kutari wambwiye ko ngaho reba nibitsike byamaze reba nibuye rimeze nka watermelon igize neza ngaho reba igiye nakubwiriye reba nawe ngaho reba fasha ahubwo nuko umubonye yasinze nge hari icyo nabonye ndumiro dore ahubwo abonye sarakangwa yego komanda aya maraso se sirukuruza ariko subwo ngubwo mugiye none subwo kujye utari wambwiye ko oya mubwire kina wamama amafaranga yo kumukura mbese wabonaga ngewe mwanyije ubwenge nawe wiyibagije amagambo wambwiye wabonaga ngewe mbabarumbwiye wabonaga nekereza nkawe ku buryo ngewe meza amafaranga ngo nge gukuramo umwana wanjye ngaho ndebera nawe kanita telefone oya ndagaruka hanga we urakwitaba imana witaba telefone uritaba telefone Sulimani guhamagaye wayitaba kara naya maraso wendaga kujugunya mu kimbote umugore wabyaye akabaje tiri ubizi nshi ni bwo ko kiko eh fasha hoko mwacanza maraso nyine dore na mahana aho ngeje umva ndananiwe nawe kwirirwa wihugikana ubukobwa tuza rero no kuzamwihugikana n'umwana wawe ehe ariko subwo ko nabere ko nabere ngira ubwo uramwana umukamishirize ufite amafaranga macye Uba hano ufite amafaranga make. Hano se ko ari muri bene wacu boshya ari wa. Bene abo bene wanyu bamukongereza. Ese urubanwa ba muri bene wa? Ubuse baragira ngo ikintu wabona nzanye umwana. Nanjye kandi ndundi. Wendaga kuyikuramo wumvaga yuko wari warawiroshye mu ubyara wica ubyara. Ese babo maze kwica banganikira? Ugiye ngo kwitaba telefone. Uyuwe. Dore ngo uraje araguhagamye. Uramureba iki urabona ukuntu umusa neza n'umusatsi urabona atari umusatsi wawe urabona uyu atari umusatsi wawe reba nibitsi kibyamana noneho watorwa sha kurukireba nk'ikijura
uyu nguyu ubumvaga yarapfuye. Wumvaga waramwishe uragenda uratuza. Ako se waretse kuvuga ayo magambo umwana ko. Ariko uyu so umushuti wawe. Umushuti wanjye iki? Nge naramukarabye. Nakarabye uwiteka Imana ishobora. Babara wivuga ibyo bintu byose nyina atangiye gusuka inweri, atangiye kugira tanga mitiweri nawe wumve. Ngirira neza. Itabira inkingo nawe wumve. Ngurakuramina. Urabaha rero za mikorojeni mujyane mukuremo naroshyemo nta kibazo uraje gumve urica urare nguyu noneho w'imisoso yawe reba impanga nise reba n'iminwa ni wowe reba ikiganza cy'embeze ubyumve neza ese wamwitegereje ngaho reba nawe abandi babaheka ku mugongo niba muguhekeshe kunda wumve wanze kunyumva ndi mukuru umva umutunge nawe wumva ko bimwe ariko se ubwo ndamutungisha iki ko ese uramukamishiriza hera utazi kurya umwana utazi kurya koko basi wambabare tukagira ukuntu tubyumva utazi kumwumvikanye se telefone ngo yita ubu muheke neza nkwereke nuko uzaza umuheke ubu ntanyeretse za message ko rutugeze mu gikombe gena hamagara nago narushye ndegana nago njya nitaba nimero nazi guko naso niba guhekeje bazirike naha ngaha mu mugongo ubyumve ubyumve neza nta mikino ngira ariko damu ngendaho koko uranze ubigezeho damu damuru ndakabyara abahungu n'abakobwa njyewe ngira uko ngenda imfura ya muzehe twasangiye ayindi zaboro dusangira ijambo ry'abakuru njye nimutse ndi guhunga uyu mukobwa watatiriye igihango warimutse nyine wigeze ubimbwira se ese n'amaraso yawe urayahunga ngaho da umuntu ahunga ikimwirukaho ariko icyo cyo kikwirukamo rera wumva akira no akira nisinde ukomeze uhirwe n'umureme none se ubu ko ari ukwenda muri kugira akira ubu uyu nguyu nyine urumva twa ubu ko kuyu muntu se kuri kumumera telefone naringize ngo nayo ni naringize ngo nayo ni none se ubu ko kuvuga ndabigenza niko ubigenza uko wabigenjeje none se uwamba bariye basi tukabyumvikana nge numvikana iki nawe numvikana iki nawe nge mama twateje ikibazo rwose nange namuzanye yego ko mani ishobora byose ngo iki ariko se aranze abanye impfizi y'umurenge ariko noneho ndapfuye ara yesu kirisito nawe nuwe urabona se atari we musa siwe musa ngaho ndebera nawe ndebera nawe ngaho ndebera nawe Ako uri niko wigize inyundo icuri ibyuma byose none se ubwo ko mwambabariye bakubabarire ubu si imana yo nyirijbiremwa yakubabarira cyakoze uri mu mukozi mwiza ngaho ndebe ubu se uramutwara hewera ese uramutwara wanze ngo kwambara jire by'ikimotari ngo uzajye uyambara byo kurengeza urabatwara narakubwiye yee ngo uri kubaha za mikorojeni komeza uzikuremo nakubwiye reka nigendere uwanga amazimwe abantu ahabona bakubabarire se icyo cyaha ujya kugikora waraduhamagaye none se mwaretse nkajya mbahindaza ariko ubu se ko ntabera ingira nabigendana umva mwambabariye n'ukuri umva rero caca ngo byarabirabura n'abazungu uguweho n'inzu uguweho n'inzu aho wahereye ungenda aho ungenda wamuvuna muheto we motari we komeza umarebe